kunywa inzoga unose umwiki wowe shanje nimwera mitsingi wowe mitsingi wowe akarekanya ni musanze ntago njye ndenza musanze musanze none ukambere ngo yinywera wayini mwana none ukintu tujye gukora sibyo tujye gukina sheta hete sheta hete sheta hete murayizi turayizi murayizi ngaho bikumutwe ubikumutwe Nasi uri kumvika kamade mbereke mutajya ngo nagari ubuntu yatindira ajyana ariko rashyira ngira ngo nabikanze Wewe kuba ngo umustari uzagafata cyane wabonye se bitari bimbere wakino ko hagiye umubwira maze ngiyewe ngiye ubwanje uzi ngiyewe igiye mariye nkora umuziki use na namenyekana ariko arije nzakana kwagiye ariko narindi maheze mu ngo ubika mana tubika uyu nguyu cyaka ni wabasha oya nuyu nuyu oya okay kambereke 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 icyo tujye gukora tujye gutombora sibyo baturi bangahe batatu batatu si turi batatu uratsindira cyane arubika umutwe sibyo enda wakintu enda mwana ako se ubwo uko akora amafaranga abavuna we ndabona n'umusanze shira hasi shira hasi mitonde mitonde okay n'umuyunguyu cyangwa se n'uyunguyu hoya da Imana itabeshye n'uyunguyu ni wowe ibintu ni semu semu ni semu kare uracyakubitwa urumva reka ongera ubike eh ongera ubike sha amafaranga ugiye kuyatsindira gitamika igishyima Niko se shaman ubundi wose hagari wo biteye bana nagari nje dore nagari wo biteye nje kugutsimbira filme cyangwa namafaranga se nzimbira filme we umva nje nakosora ma nakosora ma nakugutse kwagenda na kuba kamusanze kamusanze eya apo twe komera ndo mahari ariko umva rinete zanjye ziri rinete zanjye ziri aha nitwarwa niwe wandiko oya ndabizi ya zitwaye mu karitasi ariko nari kwagura n'izindi musa kwagura n'izindi